Nshuti bavandimwe mwiriweho, amahoro y'Imana abane namwe, indamukanyo y'abana b'Imana Yesu ashimwe. Mu izina rya korali Alliance tuboneyeho kubifuriza umunsi mwiza n'amahoro n'imigisha bibonerwa muri Kristo Yesu. Tugira tuti Shalom Shalom. Reka dutangire tubashimira kubwo urukundo mudahwema kutugaragariza. Uradukunda bikaturenga, utwitaho bikatunyura. Ni ukuri Imana yo mu ijuru ijya ibibahera imigisha myinshi itagabanyije. Nk'uko rero muri kubibona aya mashusho ni amashusho yafashwe mu gikorwa cyo gusengeshereza abana batoya bacu bakomoka ku miryango yacu nk'abaririmbyi ba Alliance. Dufite abana bagera muri 28. Dufite abaririmbyi bacu bubatse ingo, imiryango 13 ibana natwe mu buzima bwa buri munsi. Dufite abuzukuru, dufite abakwe, tukagira n'abakazana. Ni ukuri Imana itugejeje kuri ibyo byose ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Korali Alliance tuyobowe n'Umwuka Wera twatekereje iki gitekerezo cyo gusengeshereza abana bacu. Ijambo ry'Imana riragira riti, toza umwana inzira nziza azarinda asaza atarayivamo. Ni nayo mpamvu twatekereje kuzana aba bana bacu mu nzu y'Imana. Igikuru uyu munsi dushimira Imana, dufite Alliance nkuru tukagira na Alliance nto. Aba bana badukomokaho turahamya tudashidikanya ko nabo bazakorera Imana kuko natwe uyu munsi dukorera Imana kandi dushize amanga. Ni muri urwo rwego rero twifuje ko aba bana bacu bazakura ari ingingo nzima z'itorero. Iyi ni intambwe duteye yo gusengeshereza abana kandi turashima n'Imana idufasha. Reka nanone twongere dushima Imana. Hari abaririmbyi bacu bagiye babyara bibagoye, ariko mu gicuku cya nyuma Yesu akitamurura. Haleluya. Imbaraga zacu zirangiye, Yesu aradutabara. Ariyo mpamvu twaririmbye indirimbo ivuga ngo mu gicuku cya nyuma Yesu aritamurura. Ni ibintu byinshi Imana idukorera ikatwereka ko koko itwimanye, igatanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Haleluya. Ni ukuri Alliance turashima Imana. Nibyo koko rero Yesu yatweretse ko adakora nk'abantu. Yesu ntakora nk'abantu. Dufite imiryango yubatse cyangwa se dufite abakobwa bacu bubatse n'abasore bacu bubatse ingo. Uyu munsi turashima Imana ko ikirindiye imiryango
mu maboko yayo. Yesu ntakora nk'abantu, ntatekereza nk'abantu. Abantu bareba iby'igihe turimo, ariko Yesu wacu areba n'ejo hazaza. Haleluya. Niyo mpamvu rero twe dushima Imana ikidushoboje, ikiturindiye mu buntu bwayo, tukaba tugihagaze turi abagabo bemye bo guhamya umwami wacu Yesu Kristo. Ni ukuri twebwe n'imiryango yacu tuzakorera Uwiteka, ndetse n'abazatukomokaho bose. Iyo ni indirimbo, iki gitekerezo Umwuka Wera amaze kugishyira muri twebwe. Si ibyo gusa, yaranadusanze aduha iki gihimbano, twumva twuzuye amagambo nk'aya yo guhamya ko twebwe n'imiryango yacu n'abazadukomokaho tuzahamya Uwiteka, tuzakorera Uwiteka, kuko dufite ibihamya birenga kimwe, birenga bibiri, birenga uko bitekereza, bigaragaza ko Imana itugirira neza kandi izatugirira neza. Haleluya. Turashima Imana ikomeje kuduhera abaririmbyi imirimo itandukanye hirya no hino, ndetse tubonereho no kubiseguraho, kuko ntabwo abaririmbyi bose bari bugaragare muri aya mashusho. Dufite abaririmbyi bapagasa hirya no hino, cyangwa se bashakisha hirya no hino, bagiye mu butumwa bw'akazi. Ibyo nabyo turabishimira Imana. Rero reka twongere dushimire n'abantu mubana natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi ku rubuga rwacu rwa YouTube cyangwa se YouTube channel. Turabashimira ko mutajya mudutenguha, mutwereka ko muri inshuti nziza, muri abizerwa kandi mubana natwe. Turabashimira inama n'ibitekerezo byanyu. Imana ijye ibibahera umugisha. Reka rero tutabatindiye, dukomeze gukurikirana aya mashusho. Ni mu ruhererekane rw'inshamake z'ibyaranze uwo muhango wo gusengeshereza abana bakomoka kuri Alliance, cyangwa se abana b'abaririmbyi ba Alliance. Ni karibu rero mwihere ijisho, kandi ni ukuri Imana uyu mwanya muduha mureba izi video zacu, turambuye ibiganza byacu. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo akanwa k'umukiranutsi kararema. Turambuye ibiganza byacu, tubumbuye iminwa yacu, tubaturiraho umugisha utangwa n'Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera. Haleluya. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Reka rero ducumbikira aha, burya ararekwa ntashira. Ukomeze kwihera ijisho, natwe dukomeze kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo none n'iteka ryose. Amen. Yego nibyo nshimiye Imana.
bavuze itariki 19 z'ukwezi kwa karindwi 2022 harimo n'aba navuze hariho n'aba navuze yarambaye ikiganza wakumva nta gusoma n'abangaba Imana ibaha umugisha kandi umugisha ababyeyi babo bifuje ko bazamuvira Imana gisha ariko basengera abana bashike reka rero mbere yo kubasabira umugisha turasomere ijambo ry'Imana sanga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Mariko ibice 10 bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Mariko ibice 10:13 bakuzanira abana bato ngo bakoreho abigishwa barabacyaha ariko Yesu abibonye ararakara arababwira ati reka abana bato basange ntimubabuze kuko abameze batyo ubwami bw'Imana ari ubwabo. Haleluya. Reka asubire muri uyu murongo. Yesu arababwira ati mureke abana bato basange ntimubabuze kuko ubwami bw'Imana ari ubwabo. Haleluya. Arabakikira abaha umugisha abarambitseho ibiganza. Haleluya. Amen. Haleluya. Aba bana basanze Yesu. Haleluya. Haleluya. Ntimubabuze kuko ubwami bw'Imana ari ubwabo. Haleluya. Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Kawera w'Imana bajya bumva ijwi ry'Imana. Haleluya. Haleluya. Aba bana turabasengeye kugira ngo bazabe abakozi b'Imana mu gihe cyabo ndetse abakozi b'abahanga abakozi b'abanyembaraga uko Samweli yakoreye mu nzu y'Imana akaba umukozi w'umuhanga akagira impano zitandukanye akaba umuhanuzi akaba umutambyi agakora imirimo y'Imana agasengera abami n'abatware n'abategetsi niko dusabiye aba bana kandi ababyeyi babo turabasabira umugisha kugira ngo bagure ube kwagukirwa ubahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo ubagurira imbago kugira ngo bajye babona ibyo gutunga aba bana bajye babona ibyo kubarera bajye babona ibyo kubagaburira bajye babona ibyo kwambika bajye babona za minerval mu mashuri aba bana ababyeyi bajye babona ibyiza byose umubyeyi agenera umwana we. Urakoze Mana umugisha aba bana umugisha ababyeyi babo umugisha itorero ryakabimo muri rusange icyubahiro ni icyawe none n'iteka ryose. Tuzanezerwa igihe tuzatubona abana mu murimo wawe tuzanezerwa igihe tuzatubona abana mu murimo w'Imana. Dushimwe cyane dushimiye umushumba utuyoboye muri muhango wo gusabira abana bacu umugisha.